Miliyoni ukajyana imikino, noneho nyigukubise aho ngaho mu mabya yawe. Ibaze ko wabyumva, ukabyumva. Telefone ya miliyoni uzajya uyitandukanya na telefone, buno bufone ufite. Turebe telefone ufite, gatushe. Wayiguze angahe? Bitatu. Usa na bitatu nyine byonyine. Inkweto wambaye zigura 1000. Ngaho nsohokera mu gipangu. Dore inshuti yagiye kukwishyurira, mvana imbubu bobe. Ahubwo uyu ngo niwe mugabo ngo wari waranshimiye we, ngo uzankunda. Hehe. Ariko abakiga baragara. Ko Jessica wajya umbabarira. Jessica Yarongo. Wumvishe? Jessica. Karame. Uri kumfotora wa muginga we. Yego shu, wayishyizeho Ishimwe Magnifique. Mani uretse ndimo ndayaka. Yake uri kuyaka nde? Kuri banki. Yake vuba banke, muba mufite na banke mukaza kunsambiraho. Chérie, ndakubwiye ngo reka nkubwize ukuri, naguhwanya n'ikibambasi kuri savana yanjye. Gaswere, gaswere, ubwo businzi bwawe we nagukubita mu minota 2 ugahita bugushiramo. Ntabwo uri wanjye wa muginga. Kigoryi, gashirira amenyo, karya imbwa mu kibuno, gaswere. Jessica. Eh. Jessica, Jessica, Jessica. Ndahire hasi ubwo urana njye nagukunda urugabo nkawe rw'urugore. Fora yazi ibintu. Ibaze mpaka umeneye n'inzoga, wabuze nawe kwishyura inzoga umennye. Uri kumfotora. Umva nkubwire, uyu mugabo arishyura inzoga cyangwa musohore nemere mombe nahuye n'imbwa nagonzwe n'igare. N'umusohora ndazishyura ahubwo. Nansokere mu gipangu nawe, nta kintu ufite cyo kunywa. Go outside none aha ngaha twagiye. Byubahisha icyo urubahisha ingegera, ingegera bayubaha gute? Shu, muranshaka? Sohoka umvire mu gipangu none aha ngaha. Umusore nyine wazishyuye kuzishyura. Ibyo wananze kwishyura rimwe na rimwe. Nawe niba nsohoke nawe. Umva guys, mutapinge mudukande mugende munamwe. Ngo nahura n'ishyano. Dore igipangu cyanjye ndagifunguye, sohoka umvire iwanjye, genda. Jessica, wamubabariye, mubabariye. Nasohoke, nasohoke, nasohokera iwanjye winyabiza agaswere. Dore ahangaha ni kwa Miss Jessica Happy Heaven, mwahabonye abashu, mutapinge. Dore umwamikazi wirwanyeho, bamwita Miss Jessica Lopez in the house man. Urumva izi mbobo ntizikaze iwanjye ziza kunsambiraho, ntabwo mba nararanye nazo, ntabwo mba nasangiye nazo. Nasohoka mvira iwanjye. Dore turi mu muhanda mu gitondo saa 12, mudatuma nkungura nkahena nkajya mu muhanda. Sohoka, musohoke. Mu kigande babyita ukukunama, bakunamira. Sohoka iwanjye, ntabwo ariho abasinzi baza gusindira, sohoka. Ariko n'ubundi nta nubwo ari polite, yari ari kumufasha. Ariko man, ibaze ingegera iraje imeneye n'inzoga insanganye, nta nubwo azi ngo nayibonye gute, nari nayikobokeye. Isimbi wanjye wanguriye byeri niwe umneye agahinda. Imbobo, dore savana yanjye yari yuzuye, dore savana y'5000, ingegera irayimena. Iyi ni iya kabiri nari mfashe. Sohoka mu gipangu cyanjye none aha ngaha. Jessica, mubabarire, musabire imbabazi nuko. Yimwishyurira inzoga, amenye ko yakisimba aba yakobotse. Aya mafaranga aba anyoherereje ntabwo aba yohereje ngo nangize ibintu, aba agira ngo anshimishe nanjye njye kuri pano yo kwa Godfather nishimye. Jessica, nta Yashyiriyeho aya kibazo. mafaranga. Basohore, basohore, cyakoze pe. Urakoze, musohoke. Basohore tugure izindi. Wa Simbi, Simbi, reka muteze imbere Simbi, reka muteze imbere. Basohore tugure Dore izindi. Chérie, agasafana kanjye dore gashize. Basohoke, umva. Uri kumbwira? Simba akunda violence. Ngo basohore Simba gura izindi, urumva? Simbi niwe wanjye. Uranyishyura inzoga mennye cyangwa uyu muhungu asohoke. Kandi Simba avuze ngo basohore tugure, agure izindi, uri muzima. OK, ngaha mubireke, munsohokeye mu kabari. Wewe ntabwo Simbi Urasohoka. Hari beni nkurimo. Oya, nawe genda mujyane n'iyi bobo yawe kugira ngo muze kuneza ibibazo mu gipangu cyanjye, siko Jessica, bimeze? Jessica, Wowe abakiriya uragendana bawe n'ingegera aho ngaho ukaza kumbwira ngo Jessica, iyo Musore, uturanye n'abakiriya bawe ari abakiriya bahoraho. Oya, genda n'abatwara abangaba, nta bakiriya barimo. Urabona ukuntu Musohoke man. Asha, baguze, bishyuye. Ubu mu kanya umugore wawe agiye kuza aha ngaha guteza ikibazo. Oya, Umugore wawe wowe. Uriya washaka kumufata afataho niwe. Umugore wawe ntabwo Ntakunze, uzi ariko kuri hano. Are you sure neza ko atabizi? Basohoke. Nabimenya. Ese wa muginga uri kumfotora? Ahubwo Jessica. uwagufotora, ahubwo wowe karame. Godfather wituma basohoka. Uyu muhungu yanze kunsohokera mu gipangu, ngiye Kubita guhamagara taxi. abanyerondo none aha ngaha. Kubita mayibobo. Nta mafaranga. Wakimara wangishe we, wakicucu we, wamabyi we. Sohoka imbobo, ni wowe utagira n'amafaranga yo kwishyura. Godfather. Sohoka none. Kubita. Ahangaha narakuraburiza aka kanya. Kubita. Urasohoka ntusohoka? Ngiye kumwishyura nsanga afiteho bibiri. Ujye ubwira ibyo byana bya Okay, usanze ufiteho bibiri, mwigendere mwese, simbashaka. Jessica, Jessica. Ushobora gusohoka ko ibintu waguze ari takeaway bigendanwa. Mba we Jessica. Sohoka. Jessica. Salame. Genda ushyushye amazi nkwereke. Ahubwo kanya. Iryo vide ugiye Yesu kurimena Kristo. kwandi, ugiye kurimena kwandi iryo vide. We. Ugiye kurikubita ndi iryo Mpamagare cupa? ba bagabo bari mu Ndakubaza, iryo vide ugiye kurikubita ndi rinkubite? Mva wakicucu we. Uri kubwira nde? Wowe nyine. Kwande kwa Jessica? Ntuzatume nubaho. Urashaka kunkubita Jessica. ivide? Jessica. Wowe. Bahunge. Nta soni wowe. Jessica, Jessica, bava imbere. Karaho ya. Jessica, bava Mutuze. imbere, bava imbere. Mutuze chérie, nawe ntabwo yasohoka muri iki gipangu ari muzima. Uri gushaka gukubita nde? Umva, mw'abakiriya mwe mwasohotse mukareba ahangaha ibintu bigiye kubera ahangaha. Godfather, murabona ibintu. Erega njye nta kibazo, nkuri imbere. Jessica. Oya, mureka nkubite iryo vide. Jessica, bihorere. Godfather. Genda. Hamagara Jessica. b'abanyamakuru bawe none ahangaha batagiye bari kodinga, urebe ibintu bigiye kubera i Musanze. Oya se, oya, bareke. Kubera byanyu ubu tayari ngiye guhamagara polisi mvuge ko Nimwisheshe mu natewe mafaranga. n'imbwa, ahubwo bagifashe nk'uko cyasinze nibyo byiza. Ingegera irambyukije none ahangaha saa 12, imbwira ngo irashaka. Umva, ndagira ngo nkumenyeshe yuko njyewe nemerewe gukora amasaha 24/24. Mfite ibyumba. Igicucu niwe wambobowe, komanyoko nawe wakiretse ariko kikaza nkagikumva, ndagukubita agashono ka nyoko. No, Jessica, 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 bivemo man. Itonde, ngakubitira imbwa y'umugabo hano kuri live. Jessica. Noneho mu bihe. Jesse. Hey, Umva nkubwire. Mugumeho. Jessica, ubwire ba bajama bari mu nzu. Ndagukubitira kuri live aha, ni mu gipangu cyanjye, we kuma amazina ugasundi nkurabura kugukubitira ahangaha kwa rubanda, hano no kuri live. Wowe ibintu ugiye kugukora igira umusazi abangaba.